Umukobwa wari uvuze yatangaje ko namuteye inda, haciye amezi 3 twumva ngo yabyaye. Nimukurikirana neza, ngiye kubahereza utuntu mukurikirana. Nimukurikira neza, banditse inkuru ngo yabyaye. Nasohoye indirimbo yitwa Alright, nayisohoye nk'uyu munsi, bukeye mu gitondo barandika ngo yabyaye. Muhita mubona nyine bya ndimo kuvuga bicreatingwa, inkuru zicreatingwa, inkuru zishyirwaho kugira ngo umuntu akishyurwa, umuntu akaba yahabwa amafaranga, umuntu akaba yabwirwa ngo turabigenza gutya. Mu minsi yashize hari uwo mwabonye wagiye kuri kamera avuga ngo namwambuye 800,000. Naje kumenya ko yari yahawe 100,000 by'amanyarwanda kugira ngo agende yicare hariya arire, avuge ko namwambuye, ansebye, abantu ngo banyange, kuko gahunda ngo bari bafite, itsinda ry'abantu namenye nkaceceka, bari bafite gahunda yo kugira gute, yo kunyangisha Abanyarwanda. Niyo target bari bafite. So, impamvu rero ntarasubiza kuri iki kibazo, impamvu ntarasubiza kuri iki kibazo ni uko nkeneye kuzazana ibimenyetso simusiga, kuko nkeka ko mu minsi iri imbere hatagize igihinduka tuzatangaza ku bijyanye na za nkuru zamvuzweho. Ntimugire ikibazo kabisa.